Mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza mu mwese bakunzi ba Think Again. Birashoboka ko atari ubwa mbere ugiye kumva iyi nkuru cyangwa se ni n'ubwa mbere nabyo birashoboka. Iyi ni imwe mu nkuru zakwirakwiye mu nyandiko za benshi, imiterere yayo iryohera amatwi n'imitekerereze y'abatari bake. Isomo riyikubiyemo ryahinduye imigirire ya benshi. Nitwiringiye Imana Patience, umunsi umwe mu masaha asanzwe yo kujya mu kazi kuba gafite cya gihe haba hakiri mu gitondo akazuba gatamuye, mbese buri umwe yumva akabaraga muri we yerekeza imikorere. Umugore mwiza ku maso wari wambaye yaberewe bidasanzwe yari arimo agenda mu muhanda afite iyo agiye. Nuko agira gutya areba mu kuboko kwe kw'ibumoso abona umugabo wicaye hafi y'urukuta rwari kuri uwo muhanda. Uwo mugabo yari yubitse umutwe mu maguru, bigaragara ko yari afite ibibazo byiganjemo n'inzara ya mu gitondo. Wa mugore agenda amwegera, amugeze iruhande amuhagarara imbere. Wa mugabo yubura amaso aramureba, abona ntacyo arimo gukora usibye kumuhagarara imbere gusa. Muri we ahita yibwira ko agamije kumuseka no kumunyega kimwe n'abandi bose basanzwe ariko babigenza. Nuko mu ijwi ryuzuyemo inzara n'umunaniro ati, wa mugore we, mva imbere ukomeze iyo wajyaga, ndakwinginze. Umugore nkaho yakagiye yakomeje kumuhagarara imbere, yari nakamwenyura ubona asa naho afite ibyishimo muri we. Uko wa mugabo abibona bikarushaho kumubabaza no kumurakaza. Nuko wa mugore abaza uwo mugabo ati, mbese urashonje? Umugabo ati, oya ntago nshonje, icyo nshaka ni ukumva iruhande ukagenda. Wa mugore arongera araseka cyane noneho, maze arambura ukuboko kwe afata ku rutugu rwa wa mugabo. Umugabo n'umujinya mwinshi ati, uri mu biki wa mugore we, gabanya imikino yawe hano. Mu gihe bakiri muri ibyo haba haje umupolisi ati, madamu, hari ikibazo ugiranye n'uyu mugabo ra? Mbafashe iki? Umugore ati, oya afande, nta kibazo tugiranye, nari ndimo ngerageza kumufata ngo muhagurutse. Nuko umupolisi atangazwa no kubona umugore mwiza gutyo ufite isuku n'imiki idasanzwe arimo kwita ku mugabo usa nabi, umugabo w'ibikote n'ubwanwa bushokonkoye. Umupolisi abwira wa mugore ati, uyu mugabo buri munsi abaraha, nta kindi azwiho usibye guteza ibibazo abantu bose banyura hano, none ubwo uramushakaho iki koko? Umugore ati, nashakaga kumujyana muri restaurant nkamugurira icyo kurya ndetse n'icyo kunywa, byibuze akava muri iyi imbeho niyo byaba amasaha make. Nubwo uyu mugore yakomeje kwinginga uyu mugabo ngo bajyane muri restaurant, umugabo yakomeje kubyanga. Ariko nyuma y'iminota runaka aza kwemera, maze we na wa mugore ndetse na wa mupolisi bajyana aho bagurira ikawa. Bakigera muri ya nzu baguriramo icyo kunywa ndetse n'icyo kurya, manager waho akubise amaso uyu mugabo ari kumwe na polisi ndetse n'uyu mugore mwiza, nuko aratangara cyane ati, excuse me, uyu mugabo arashaka iki hano afande? Afande nawe ati, uyu mugore ni we umuzanye hano ngo arashaka kumugurira icyo kurya ndetse n'icyo kunywa? Nuko manager n'agasuzuguro kenshi ati, oya ntago bishoboka, umugabo umeze gutya nta kindi yazana muri iyi nzu usibye umwaku no kubangamira abakiriya, ntago twamwakira rwose, mushaka ahandi mu mujyana. Wa mugabo w'umukene biramubabaza cyane ati, na mbere yose nari nanze kuza murampatiriza, ibi ni iki munkoreye mwa bagabo mwe koko? Nuko wa mugore yegera manager aramubwira ati, ngwino ku ruhande tuvugane. Ati, nyakubahwa, mbese wabuze abafatanyabikorwa bibanze muri iyi business yanyu? Umugabo ati, ndabazi bose. Undi ati, niba ubazi koko wakagombye kuba unzi, nijye perezida nkaba na nyiri iyi business. Niba wumva icyo nsobanuye ukabuzi n'icyo mvuze kuri iyi business, reka ibyo nifuza bikorwe nta yandi mananiza. Nuko manager ati, mumbabarire bosi. Wa mugabo w'umukene, polisi ndetse na wa mugore nuko bicara ku meza maze basangira kofi. Mu kanya gato wa mugore ndetse na wa mukene bahuza amaso, maze umugore abaza umugabo ati, mbese urabona urimo kunyibuka? Umugabo ati, ndabona atari ubwa mbere nkubonye, ariko ntago nibuka aho nigeze kukubona. Nuko wa mugore aramubwira ati, mukuri wa mugabo we ntago wapfa kunyibuka, ariko mu myaka yatambutse nigeze kuza ahantu muri restaurant, icyo gihe wari umukozi waho, nari nkennye nshonje ndetse mfite imbeho ikabije. Ubwo wambonaga wa mugabo we waramfashije, umpa kofi ndetse umpa n'icyo kurya maze ndasusuruka. Nabibitse mu mutima wanjye, mbana nabyo nk'isezerano, mbibana nk'umwenda ngomba kuzishyura igihe cyose. Akimara kuvuga iyo nkuru wa mupolisi arumirwa cyane, kuko ntago yakekaga ko uyu mugore yaba yaranyuze mu buzima bubi kugeza n'aha buri cyo kurya. Wa mugabo w'umukene asubiza ibitekerezo by'inyuma yitonze, koko aza kugira igitekerezo gisa n'ikimwibusa uyu mukobwa.
nuko batangira kuganira. Ati none se byagenze bite madamu? Undi ati naje kwiga ndarangiza ndetse mbasha no kubona akazi keza, naje no gufungura business yanjye hirya no hino muri uyu mujyi. Wa mugabo w'umukene ati burya nanjye aho nakoraga baje guhomba mbura akazi gutyo, kuko n'ubusanzwe ndi umwimukira muri iki gihugu, ntago nigeze nongera kubonaho nk'uru buryo bw'imikorere. Dore nguko uko byanshanze ngahitamo kuyoboka umuhanda ryo. Uyu mugore acyumva ibyamubayeho akibuka uyu mugabo ukuntu yari umusore usa neza ubwo yari afite akazi, agahinda karamwishe, amarira abunga mu maso, ariko arikomeza. Ako kanya amuha adrese ye, amusaba yuko bajyana akamuha akazi. Mbere y'ibyo byose abanza kumugurira imyambaro myiza, amushakiraho kuba ndetse amusezeranya kuzamuba hafi mu gihe icyo ari cyo cyose bizaba bikenewe. Umugabo aramushimira cyane. Umugore ati oya, winshimira, ahubwo ushimira Imana yo yongeye kuduhuza. Nuko wa mugore nawe ashimira wa mupolisi, umupolisi nawe bibuko. Iyi nkuru yahimbwe n'umwanditsi wari ugamije kumvikanisha ko ibikorwa byiza byanze bikunze bigarukira nyiri ukubikora. Bibe vuba cyangwa kera ariko birakugarukira. Kimwe kandi n'ibikorwa bibi nabyo bibuko, byose bikajyana n'ihame bita karma. Aho ibyo ugirira abandi ejo cyangwa ejo bundi nawe bizakugirirwa. Mbere yuko wima amaso abakugana, mbere yuko wima ibiganza abagusaba, you have to think again. Mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza mu mwese bakunzi ba Think Again. Birashoboka ko atari ubwa mbere ugiye kumva iyi nkuru, cyangwa se ni n'ubwa mbere, nabyo birashoboka. Iyi ni imwe mu nkuru zakwirakwiye mu nyandiko za benshi, imiterere yayo iryohera amatwi n'imitekerereze y'abatari bake. Isomo riyikubiyemo ryahinduye imigirire ya benshi. Nitwa Uwiringiyimana Patience. Umunsi umwe mu masaha asanzwe yo kujya mu kazi kuba gafite cya gihe haba hakiri mu gitondo, akazuba gatamuye, mbese buri umwe yumva akabaraga muri we yerekeza imikorere. Umugore mwiza ku maso wari wambaye yaberewe bidasanzwe yari arimo agenda mu muhanda afite iyo agiye. Nuko agira gutya areba mu kuboko kwe kw'ibumoso, abona umugabo wicaye hafi y'urukuta rwari kuri uwo muhanda. Uwo mugabo yari yubitse umutwe mu maguru, bigaragara ko yari afite ibibazo byiganjemo n'inzara ya mu gitondo. Wa mugore agenda amwegera, amugeze iruhande amuhagarara imbere. Wa mugabo yubura amaso aramureba, abona ntacyo arimo gukora usibye kumuhagarara imbere gusa. Muri we ahita yibwira ko agamije kumuseka no kumuniyega kimwe n'abandi bose basanzwe ariko babigenza. Nuko mu ijwi ryuzuyemo inzara n'umunaniro ati wa mugore we, mvi imbere ukomeze iyo wajyaga ndakwinginze. Umugore nkaho yakagiye yakomeje kumuhagarara imbere, yari nakamwenyura, ubona asa naho afite ibyishimo muri we. Uko wa mugabo abibona bikarushaho kumubabaza no kumurakaza. Nuko wa mugore abaza uwo mugabo ati mbese urashonje? Umugabo ati oya, ntago nshonje, icyo nshaka ni ukumva iruhande ukagenda. Wa mugore arongera araseka cyane noneho, maze arambura ukuboko kwe afata ku rutugu rwa wa mugabo. Umugabo n'umujinya mwinshi ati uri mu biki wa mugore we, gabanya imikino yawe hano. Mu gihe bakiri muri ibyo haba haje umupolisi. Ati madamu, hari ikibazo ugiranye n'uyu mugabo ra? Mbafashe iki? Umugore ati oya afande, nta kibazo tugiranye. Nari ndimo ngerageza kumufata ngo muhagurutse. Nuko umupolisi atangazwa no kubona umugore mwiza gutyo ufite isuku n'imiki idasanzwe arimo kwita ku mugabo usa nabi, umugabo w'ibikote n'ubwanwa bushokonkoye. Umupolisi abwira wa mugore ati uyu mugabo buri munsi abaraha, nta kindi azwiho usibye guteza ibibazo abantu bose banyura hano. None ubwo uramushakaho iki koko? Umugore ati nashaka kumujyana muri resitora nkamugurira icyo kurya ndetse n'icyo kunywa, byibuze akava muri iyi mbeho niyo byaba amasaha make. Nubwo uyu mugore yakomeje kwinginga uyu mugabo ngo bajyane muri resitora, umugabo yakomeje kubyanga. Ariko nyuma y'iminota runaka aza kwemera, maze we na wa mugore ndetse na wa mupolisi bajyana aho bagurira ikawa. Bakigera muri ya nzu baguriramo icyo kunywa ndetse n'icyo kurya, manager waho akubise amaso uyu mugabo hari kumwe na polisi ndetse n'uyu mugore mwiza, nuko aratangara cyane ati excuse me, uyu mugabo arashaka iki hano afande? Afande nawe ati uyu mugore niwe umuzanye hano ngo arashaka kumugurira icyo kurya ndetse n'icyo kunywa. Nuko manager n'agasuzuguro kenshi ati oya, ntago bishoboka. Umugabo umeze gutya nta kindi yazana muri iyi nzu usibye umwaku no kubangamira abakiriya. Ntago twamwakira rwose, mushaka ahandi mu mujyana.
Wa mugabo w'umukene biramubabaza cyane ati na mbere yose nari nanze kuza murampatiriza. Ibi ni iki munkoreye mwa bagabo mwe koko? Nuko wa mugore yegera manager aramubwira ati ngwino ku ruhande tuvugane. Ati nyakubaho mbese wabuze abafatanyabikorwa bibanze muri iyi business yanyu? Umugabo ati ndabazi bose. Undi ati niba ubazi koko wakagombye kubunzi. Nige perezida nkabana nyiri iyi business. Niba wumva icyo nsobanuye ukabuze n'icyo mvuze kuri iyi business reka ibyo nifuza bikorwe nta yandi mananiza. Nuko manager ati mumbabarire bosi. Wa mugabo w'umukene polisi ndetse na wa mugore nuko bicara ku meza maze basangira kofi. Mukanya gato wa mugore ndetse na wa mukene bahuza amaso maze umugore abaza umugabo ati mbese urabona urimo kunyibuka? Umugabo ati ndabona atari ubwa mbere nkubonye ariko ntago nibuka aho nigeze kukubona. Nuko wa mugore aramubwira ati mukuri wa mugabo we ntago wapfa kunyibuka ariko mu myaka yatambutse nigeze kuza ahantu muri restaurant icyo gihe wari umukozi waho. Nari nkennye nshonje ndetse mfite imbeho ikabije. Ubwo wambonaga wa mugabo we waramfashije umpa kofi ndetse umpa n'icyo kurya maze ndasusuruka. Nabibitse mu mutima wanjye mbana nabyo nk'isezerano mbibana nk'umwenda ngomba kuzishyura igihe cyose. Akimara kuvuga iyo nkuru wa mupolisi arumirwa cyane kuko ntago yakekaga ko uyu mugore yaba yaranyuze mu buzima bubi kugeza naha buri cyo kurya. Wa mugabo w'umukene asubiza ibitekerezo by'inyuma yitonze koko aza kugira igitekerezo gisa n'ikimwibusa uyu mukobwa. Nuko batangira kuganira ati none se byagenze bite madamu? Undi ati naje kwiga ndarangiza ndetse mbasha no kubona akazi keza, naje no gufungura business yanjye hirya no hino muri uyu mujyi. Wa mugabo w'umukene ati burya nanjye aho nakoraga baje guhomba mbura akazi gutyo kuko n'ubusanzwe ndi umwimukira muri iki gihugu ntago nigeze nongera kubonaho nk'uru buryo bw'imikorere. Dore nguko uko byanshanze ngahitamo kuyoboka umuhanda ryo. Uyu mugore acyumva ibyamubayeho akibuka uyu mugabo ukuntu yari umusore usa neza ubwo yari afite akazi agahinda karamwishe amarira abunga mu maso ariko arikomeza. Ako kanya amuha adresse ye amusaba yuko bajyana akamuha akazi. Mbere y'ibyo byose abanza kumugurira imyambaro myiza amushakiraho kuba ndetse amusezeranya kuzamuba hafi mu gihe icyo ari cyo cyose bizaba bikenewe. Umugabo aramushimira cyane. Umugore ati oya winshimira ahubwo shimira Imana yo yongeye kuduhuza. Nuko wa mugore nawe ashimira wa mupolisi, umupolisi nawe bibuko. Iyi nkuru yahimbwe n'umwanditsi warugamije kumvikanisha ko ibikorwa byiza byanze bikunze bigarukira nyiri kubikora. Bibe vuba cyangwa kera ariko birakugarukira. Kimwe kandi n'ibikorwa bibi nabyo bibuko byose bikajyana n'ihame bita karma. Aho ibyo ugirira abandi ejo cyangwa ejo bundi nawe bizakugirirwa. Mbere yuko wima amaso abakugana, mbere yuko wima ibiganza bagusaba, you have to think again.